Izi mwene ziba zagoranye, zigera n'aho ziba umukara. Byose ni ukugerageza ariko tu. Byose ni ukugerageza kabisa. Ariko se imyenda ni iy'umuhungu, ni iy'umukobwa? Mwari mumeze neza ariko tu. Hanyuma 50 mu kanya muri Kigali. Mwebwe yo Muri mu biki? Kandi bugira ute? Eh? Wareba gusa ntuvuge. Komera wa kigabo. Komera. Ni ndabita wa kigabo. Ukumesa. Abantu b'abagabo baramesa. Batamesa. Mbese rambura ndebe ibyo uri kumesa ibyari. Umugore yarahukanye. Wenyine rambura ndebe. Wowe umugore yarahukanye. Sina warambura nkirebe. Ya mana, shabo n'abagabo barabaroze. Umuntu w'umugabo ari kumesa ibyo ngibyo. Byose ni ukugerageza muhungu. Ingutiya. Wawe wese uje ko ari we nasanze uri kumesa ibyawe. Jewe mesa ibyayi. Uzabaza ko uri kumesa ingutiya ni gute wowe n'amato utayamesa. Kuyafura nabikora. Ndetse wareka nkikorera akazi kanjye ntabireba. Si wa mugabo ufite imyaka ingahe? Imifuka ibiri mfite uw'ibishyimbo n'amasaka. Imifuka ibiri wishimo n'awamasaka. Muri nasaruye ibirayi. None wa kigabo umuntu w'umugabo aramesaga. Atamesa se none uko ndi gukora iki? Yewe kigabo ndagasa. Musi wa kigabo uri ufite ubuzima bungahe? Ubuzima. Ko nzi ko nzamara umwaka. Umuntu w'umugabo ngo azamara umwaka. Yemwe koko ni umwaka. Ahubwo nta kuntu byaba ukwezi. Mwese ahubwo uvuye he? Yewe nkubwire wa kigabo ubucuti bwanjye burangirira njye nawe twe. Kubera ko yuko ntabwo njye mbanaga n'abagabo bamesaga. Oya. Nanjye utazasanga munyanuza uwo muco ahubwo ukava. Musi wa kigabo. Buriya ibyo ngibyo uzagwa mu ruho uzavamo kugeza ryari? Reka nigendere. Umugore we yaragiye, numvise ngo umugore we yaragiye. None se nta kundi? Bimeze neza nabi. None se ntabwo twaherutse umugore we yaragiye, none ntabwo yajyanye abana. Ubu yarahukanye ikibazo n'umukinnyi abana. Umujyama ari kumesa ibi. None se Turatuganiriza. ubu tuganire. Icyo tuganira. Ni imwe. Y'abantu. Abantu Abantu babaki Babaki. Umwana. Ibyo ni ipantaro n'ijipo. Umva rero, ubu nawe ugiye kujya ubona umugore wanjye nguhembe. Nibyo se. Ariko man, None ni gute utanyanyura no kumesera bogisa mwa? Ahantu tuzi muri sisiteme. Uyu ntajya. Ahubwo se mama mwana. Wagira bamukubise ibere mu mutwe. N'ijipo warigena byose iri mu mutwe. None umugore wawe waramwiruka cyangwa yarijanye? Nanjye narumiwe. Yarijanye. Yanywereye igikoma se nkasanga yagiye. None umugabo anywa igikoma. Ndakinywa se. Mwanyweye ibi. Mwanyweye ibi kinyamukanye. Umugabo akinywa agashyamba. Nje numiwe. Nje numiwe ku twari tuje gusura umugore yaragiye, wenda ngo byibura ngo turebe uko ukuntu twabigenza. Njye nanjye kumuramutsa nk'inshuti yanjye dore nsanze kumesa amanuza mwa. Vamwa reka nje mbe nigende, ntabwo namwana n'umugabo. Reka manze mununike mu rukundo. Ruri inshuti yanjye. Rero ibi bintu byo kumesa barimo barakubita ibere mu mutwe ngo ujyane kwa muganga. Simbabwiye ko ari ingutiya. Rero Ntabwo ari ibere ni ubu ingutiya. rero ngo nakarenze ngo nanjye mwabagabo make babyize nawe mununike. Ibyo wagira ngo uyu mwana afite, wagira ngo uyu mugabo afite umunyu mu mutwe. Pe nanjye dore twari dufitanye ubucuti ariko reka burangirira. Zabujanira aba bana. Basi reka nanjye mubwire nigende. Nta muntu w'umugabo wo gufura wajya turiya twatwita kimwe. Andawe. Ubasi wowe sibyo, ubu ngubu ubundi abagabo bavuyemo kuva mu badamu bagenzi bawe, nje nigendere. Wagira ushobora kubona urimo amazi. Wowe ufite n'amazi mu mutwe.